Ani, ariko hano ubuzima tubayemo. Umva, ni bwiza, buraryoshye pe. Mwana, amafaranga ya siporo sinakora. Nibwo bigitangira. Cheers. Cyumva tuyabamaremo aho wakoze neza, dore uratukuye rero, nibwo bigitangira. Urumva bimeze gute ngo? Ibyo bigisha mu bwana, ubona udafite amafaranga. Umunsi ukubona hari icyo wabaye. Ariko ishuri ngiye kurivamo. Oya, nubwo wakomeza kwiga, ugashaka ujijisha umuntu abantu. Urumva yazajya anaryishyura, ababyeyi bawe bagatanga amafaranga, amafaranga aguhaye ukayakoresha ibyo ushaka. Ejo unasoje rega waba ufite connection, bariya abantu baba bakomeye, yakurangira akazi keza, chérie. Ufite amafaranga, uraryoshye, urumva ari ibintu. Umva, ubu ningereho ndi mu bicu, nta kindi. Umva, twinywere, chérie, n'ibi tube tubiretse. Si ibi twakubwiraga se ukigira? See the life. Ubu wari kuzajya Muga ejo muzaba muhuye na Kuba phone irenze magazi, baraje dukorane twikinjira mu Subizi kazi. se, subizi. Twana tw'uturuhu badukunda kubi. Baba baduharaye. Aracyari Ntabwo nkiri agasare. umururu. Mama, mugifite amavuta, chérie, mwebwe. Twebwe ngo baba baraduhararuzwe, ariko nyine ugomba Ntabwo gukoresha igihe tubibazi. cyawe neza, eh? Ibintu byo kujenjeka ukigira akana keza reka. Ubivane hano, ntabwo bikiri gukora. Ariko ikibazo, uzabikora imyaka ingahe? Numara kubona icyo ushaka uzabivamo. Tujyamo dufite Umuhungu target. ikibazo yambwira None se aka ni ashaka akazi ngo kukibana. ufite contrat Mubana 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 miliyoni 20 yo gufunga ubuzima bwanjye. Eh, Just muri aho tubijyemo nyine dufite icyo ushaka, ngo niba Ariko ntacyo muzamfasha ushaka. n'ukuntu nzava hano mu rugo. Ibi icyo ntabwo ari Chérie, ikibazo. ngwino humura, tujye kubana. Icyo ntabwo ari ikibazo, natwe maze turi gupanga mu rugo isaha n'isaha twakazi. Nawe uracyaba iwanyu. Ariko life iraryoshye pe, ubundi ubuzima ni bugufi. Njye se ko isaha n'isaha nakitsamura nkahita mpava, ni ubushake Njye bwanjye. ntabwo nahaguma. Ni Just ubushake bwanjye. n'ingendo nyinshi nyinshi ntabwo babishobora iwacu. Akiri life kweli, ariko just twe nuwe amafaranga ya mbere akahita yitura kuduhamagaza ngo tugurire. Kazi ubwenge nuko nyine yigiraga kuri, ari kazi ubwenge uyu mwana. N'ubutayu. Watubonye. Uva ubona responsable akabagaragara. Ese wabonye hari icyo wabaye? Wabonye hari icyo bitwaye? Ntabirenze. Ubu nyine nanjye meze neza, ntabwo mbaho. Ubu Mana we! Ubu yumvaga ari ibintu bya danger. Ubu urumva atari wenyine uriho. Umva, umwe n'undi ku mubumbe kabisa. Umva nawe. Ariko ngo gusa dira danger. Byataje. Ibyo bize ngo ni umusaza n'ibiki. Uriya musaza atanga amafaranga, tubizi. Kubi. Ubuse Ntabwo- ntabwo kutwicira mu nzu. Ibi ni ibiki mu? Dore merewe Mama, neza. hi. Eh? Ngo? Ha, ni ibiki? Umukecuru biti. Meze gute? Ariko se noneho narumuwe. None se izo ndimi wize noneho ni izihe? Ibi murimo ni ibiki? Aba ni bande? Hano bwa mbere ubonye. Mukecuru se, mukecuru, ndi kubaza ibi ni ibiki? Meze neza. Wenda mwebwe simbazi. Ibi muri kunywa ni ibiki? Icyo tukugurira. Mugurira iki? Ntabwo. Wigize iki? Icyo tukugurira. None se ibi uri kunywa ni ibiki? Ni ibiki mu by'ukuri, mbwiza ukuri? Wumve, ni ibisanzwe. Oya, ntabyo nyine sobanura, ndakubajije. Me, wacu twaguha. Ariko mwana, ubu ntaho ugeze koko. Rekana na mama nawe. Mbere wigize iki? Me. Ubu ni ukundangiranye. Ariko ndapfushije. Mbese uri kubona hari icyo abaye? Uri kubona hari icyo abaye? Ndapfushije, ndapfushije bigeze ahangaha. Hano ntabwo ari we nari nitezemo, ntabwo ari we wowe pe. Nari nzi yuko uzambera umwana mwiza, ukampoza amarira, buri kimwe cyose. Mbese uri kubona hari Ukagishyira ku murongo. ikibazo afite? None se aba bantu bameze gute ni abahe? Ese wameze gute? Gusa muri kureba gute? Watubonye. Tubaho. Ane Cyo Nawe. tukugurire. Ni wowe unkoreye. Nabo vision itegereje nabo icyerekezo. Ni uko usigaye uvuga. Nawe uri umusirimu. Ni uko usigaye uvuga. Nawe Umusirimu twaza twese mama mbonye. Ni umusirimu, chérie. Niwe wakuyeho ubwiza. Umva mbabwire, mwa bakobwa mwe, ntitaye ngo muturutse he, ngo muri abahehe, mbabure mu rugo rwawe. Abashyitsi banjye ntabwo Mbabure mu rugo rwawe, mbabure. Papa yarambwiye Oya, muce inzira yabazanye ntimuyizi. Muhaguruke mugende mugire ngo Oya. Ibiyobyabwenge gusa. Ubu si ikintu muri kumubwira ni iki? Ni iki bacisha ahangaha ngo baturutse bataha? Muhaguruke twinjire. Soni, urugo rwanjye mwarwizabije muri kunywa. Oya, umva, muce hano. Winere stress bantu. Muce hano mugende. Ndaza kuvugana nawe. Ndaza kuvugana nawe. Mukecuru, genda Umva, bazajoininge. Ngiye mu gikari gukora ibyo nkora. Ubu nta n'ikintu wakoze. Umva, ururimi Ngaruke hano nta n'umwe mbona nyakatsi zagiye. Utubirize ijoro, mukecuru. Ani Umva, Reka twisogere ninjye nawe. tuve muri uru rugo Ninjye rurimo nawe. Sinjye, uri kwitwa Soni. Ashaka abantu bamukecuru. Wasize Aho ndebera. Rekana n'abakecuru. Mbese ugiye nataha mu rugo izi saa, reka reka Si guhita umuntu- njya kwisogera. Ntabwo ujya ushushanyo bagagashije tuba twarabaye nabo benshi mushyire hano. Ko ntari nkubikiye umutima wuzuye. Ese bro, kwanza ni écouteurs zitarizo, kandi ziriya écouteurs mbona zihindutse, mbona hano mu Rwanda wazibona? Wazibona gute se ko wambwiye ngo nzikuzanire? Ziriya n'ubundi bajya bakora amapirate no mu original, ariko nazo ndi kubona wagira ngo ni pirate. Iriya ni original. Kuko mu original n'ubundi ava Qualité mu ya gihugu mbere. cyane aha. None kuba icyo Mbese ziriya waziguze waziguze amadolari angahe? Angahe? 15. Iyo zano tukayanywera, ubwo si zirakutera Imana nyagasani. Kanywe, urakanywa, kanywe inzobye, unywe iki? Amadolari 15 wayanywera? Kugize ntayanywera. Gute se? Uri kubona ari fake? Si wazinomye? Nta kibazo, ubwo umuhango wanjye nawe urangije. Nta kibazo. Andi makuru se yo mu mahanga? Ni meza, ntaribi. Uzasubirayo ryari se sha? Muri Kenya ngomba guhita nsubiraho nyine tu vuba tu soya do nakaguriye ku kibuga cy'indege. Rega wamaze kuba Akadarapo k'iwacu. wamaze kuba umunyagihugu neza neza. None se ni hehe mu rugo? Ehe, ubwo ni uko. Hanyuma se bare umbwize ukuri hano ngaha. Iki Ndashaka se, gucira. Ndashaka nawe shyira mu gucira. marenga. Ndashaka gucira. Gucira gute? Si uganza ujye Subizi gucira. se. Ntabwo ari ugucira gutya. Kandi nawe umaze kubibazanga, iyo ni system yacu yo muri Kenya gucira. Okay. Ibyo ntubigire ikibazo. Mushakire umukobwa. Uracuruza se? Ese nagushaka umukobwa? Umushuti wawe muziranye. Wa hafi. Nta Wa kibazo. hafi. Hari umukobwa duturanye hano hafi, undi muguhamagara numve n'ubundi amaze iminsi. Ameze neza? Ejo aheruka hano. Halo. Bimeze bite se? Nyaruka, nyaruka unsange hano mu rugo nkubwire gato, ntabwo bitinda. Ni umuntu uvuye mu mahanga nshaka kubahuza, banguka. Sawa, iminota mike, banguka tebutse. Ariko Nayaje. Oh là là. Bite se? Mamacita, mama señorita. Reka mbahe akanya. Ubwo ngiye mbaye ngiye muri salon. Nta kibazo. Sawa sawa. Nta kintu bitwaye. Rero ahantu nabaga njyewe ubwanjye, sibyo, nari mfite ubutunzi, hari imodoka, nabaga muri Kenya ubundi. Koko? Yego, njyewe wumva se, hari ubutaka, sibyo, unashatse twagenda ukajya ufata inkoni, sibyo, ugatera. Ndabyishimiye. Ufite musaza wawe? Ndamufite. Mwemera imodoka eshatu. Really? Oh Yeah. my God. Alala, akabeho mura. Liza. Oh, Pucuri, oh my God. Sha urasa neza pe. Thank Sinjye ngo you. mubeshye. Ariko yari yakubwiye. Yari yakubwiye, nta kibazo. Ntabwo yambwiye byinshi, ariko nanjye ndabyishimiye. Yakubwiye ko ukunda umunyamahanga, jewe mvuye muri Kenya, nta kibazo cyaho. Sibyo? Musaza wawe namwemerera imodoka, nta kibazo azaza. Nta kibazo azaza akora ataha. Nta kintu bitwaye. Sibyo? Meze neza. Banyita Roger. Nitwa Jolly. Wamura, wamura, wamura. Ah, Roger, Roger. Ewa. Nane iki kinyamafege cyanjye ndagasiba. Meze neza, nta kibazo. Fresh mwana. Nse Jay wavuye ryari man? Jay wavuye ryari? Jerry. Muraziranye? Ndagasiye. Nabaye ikizungu gambe. Muraziranye? Turaziranye. Nta kibazo, we ntari. Niko mwana. Se byari ngombwa ra? Ase. Bari Ibintu bya gereza se ni fresh? Makuru ayo mazungu ndabona ibintu ari fresh. Nta kintu bitwaye. Yagenze neza wallahi. Banza hariya Madrid bya impungure waryaga wowe zarakarangiye. Barazikaranze. Ariko nta kibazo. Madrid. Urabona hari Kenya. Nta kibazo, twari turi kumwe. Madrid. Ibintu bya gereza. Reka nsige. Umva se. Wivuganira n'umuntu ariko noneho Umva se. naza kugutakaraho man. Ese cyangwa uracyagiye man? Muri yarasohotseho gato nta kintu bitwaye. Ariko nawe ujya unsasereza. Ariko ka kadako muri gereza ndabona wakazanye mu musatsi. Urumva gereza urabona umwana ngaha sibyo, ntabwo uba usobanukiwe ururimi, aba ari ururimi dukoresha hariya. Gereza ni gerere, turarukoresha hariya, ni ahantu tujya gushopingira ikintu cyo kurya. Urumva yarambonye ibiryo mu mutwe, ni akantu kaba gafatamo, nta kintu biba bitwaye nyine, niyo gereza. Hano mu Rwanda mwita ubifata nk'aho wagira ngo ni muri gereza koko, ariko ntari nta kibazo, nta kintu bitwaye. Cyangwa gereza nabitekereje nk'aho ari gereza. Uriya nawe twarabanye, uriya twarabanye, nkajya ngerageza nkamufasha nyine, tukajya tujya kugura ibyo aho ngaho. Maze mbizi. Ako wagiye witabisha amaguru nk'imbwa wowe, banguka. Ese boss. Bite bya? Ari makuru ya. Ndakomeye. Cyaraho ngaho. Tazamvunira intebe wajya. Ariko ubundi ibiro 20 se byavuna intebe. Ukabona ari burya wenyine hano. Bereke maze ibisi nanarwaye nakwibuza nawe. Bari bikwica. Bite byawe ahubwo, bite byawe ko ngemeruka ngohereza telefone nkaguha nkuba nguha n'ibiceri uzajya umenyera ibintu biba mu rugo rwanjye, kuko nta kintu ugeze umbwira mu gihe ntarimo. Ntabwo agaciro nyinshi ariko se wafashe siko. Umpamagara. Umubazaga iki? Ngira ngo nguhe update za family. Wowe. Ubundi telefone uracyayifite? Ntabwo narayishyize. Irihe? Telefone mvuganiraho n'abantu bo mu rugo sinumva nahita. Na koko wanjye. Koko sibyo none ni ibiki wa mugabo? Ariko umaze guhaga nyamara. Ni Claudine. Umva rero nkubwire. Ibintu wihaye byo kuzajya umisha amakuru kandi uzi yuko ari cyo nguhembera, biri mu bintu guhembera ku ruhande, sibyo? Ibyo bintu nzabihindura. Ikindi kandi nindamuka mbonye kosa nirinda rimwe mu rugo rwanjye, nawe mugabo we mba nahasize. Oya boss, ngiye ariko ntabwo update igihe cyose. Nuko nyine nta kintu kiba kigenda caba imba ufite umugore wa mbere witonda ku isi ya rurema, umugore wawe. Buri munsi mva hano nk'ubu si umugore wanjye ari akazi uzagira. Ubwo yagiye gusura abagore bagenzi be. Cyangwa se ngagiye kwa muturanye wacu. Igihe cyose nicaye ndi hano mu rugo, umugore wanjye naba ahari. Akaza nyuka inabi, ntabwo mboneka. Anita, ubu Anita wari hehe? Bose baba bagiye. Anita yagiye gusura inshuti ye bigana. Ariko se izo nshuti ziwe maze akirwa nshinja ibyaha ngo simwitaho, ngo simuganiriza, namuganiriza adahari. Ako bose nawe ugira biki n'ibiki maze kumenyera wakenda. Ese bo simba mu nzagukura amenyo. Asamana. Tuzongera kumenyera n'undi munsi. Uko uzabibona kuganiriza nseka ngo ugende ugende mugenzi wawe. N'undi munsi urumva? Bahaguruka genda. Genda. Huta, iruka. Iki cyana nacyo kimaze kumenyera. Akundi. Mama Nita nawe ariko nabagiye nangereka njye kwibera Jennifer cyane. Ubu bino bintu wasanga ubona utabizi. Ari kubona yatakaye kidage. Yadukize duhuye koko. Mbona bizakugeza umwicaye wanyu tu. Sohoka. Yakugira iki? Nese ubwo yaba asanzwe uri kumwe n'umuhungu cyangwa uri mu bindi? None uzi nshaka kwigisha kubyina bikakureka. Oya urakabije vraiment. Ibyo bintu ugomba kubigabanya. Basi wenda reba hano ni na hafi. Ubuse tukujyanye muri restaurant umeze gutya. Ntabwo kuba wambaye n'agakobwa. Uyu waza Noneho mama wamukabirije n'izina ry'Imana. Hakurandebe abazi ko atazi no kuzeruka ngo yerekane basi. Nawe wimurenganya. Ese kubiswa cy'umwana wo mu rugo abagabo sheri urumva ukuntu amafaranga rero gumisha ibisuko bimwe ajya ngo arakatiwe. Reba uko gasa. Nawe rero uba uri kumufatirana. Ntabyo kumufatirana ariko ufite ubudage bwinshi. Barakwigisha gukina bere cyangwa Baramwigishe basi. Zenguruka gato. Ubona imiterere. Reba imiterere. Anateye neza ariko yifata nabi. Reba nyine ura ntabwo zose barabayibuze. Siko rabuze. Ni kuri bukore ugire hano hagati. Ni ibintu byoroshye. Undi wamujyanye. Amujyanaga. Ndetse wowe ntabwo ariko wari umeze. Ntabwo ariko wari umeze. Babanye navutse meze. Ndakwiyemye. Sawa. Twigirira akamwe. Nawe ndajya ndebe. Hambe we. Nyamuneka ntabwo ari umuhini ufashe ufata neza. Bo twagiye. Tubaye nawe nditambira kandi. Oya, ariko biri ko ntabwo umunsi ko ugomba gusirimuka. Naguze ko nacitse zamu mu rugo batashye banyica n'ukuri. Turamuha 1000, turabura 1000 cyo guha zamu w'iwabo w'igice. Muramuhemba. Ubwo se wagiye aho ugataha saa 8 akabari gafunze abigenza gute? Ubwo nyine nahita w'umukobwa muzima. Hanyuma mu gitondo ugasobanura gute? Tema akameka kure kuri ubusa. Iminwa ntiheruka na bero. Aranayizi. Kandi sha ni mwiza ateye neza. Icyo abura gusa ni ugusirimuka agake. Mwegere. Bwira ati mfite akabazo. Ni amafaranga kujyanye. Urabona amaherezo azaba yawe uzaguma muri ubwo ubwo se amashuri kwiga azakumarira iki? Udafite connection y'amashuri kwiga azakumarira iki? Tuvuge. Reba twebwe si twabivuyemo hari icyo tuvuze. Bari kwiga. Isezerano rituzuye, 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 niryo wampaye. Isezerano rituzuye, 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 niryo wampaye. Isezerano rituzuye, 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 niryo wampaye.